Siriliane nkafite ubumuga bwo kutabona. Nafite imyaka 25 mbana na sister wanjye. Kwishuza bya bimeze gusa. Nakwishuza bayibere story z'abastare gusa. Nyine mbira ga story gashuye. Eh betari ko na story ubukera. I wish you light in your heart. Nkwifurije urumuri mu mutima wawe. Terivini wabivuze. In the Netherlands. Utwege muri Netherlands, pray for you. Turagusengera, keep going in the power of God. Komeza uje mu mbaraga z'Imana. Tiana. Enjoy all the best, the beautiful things because we are equal. Ishimire ibintu byose kuko twese turi bamwe. Believe in God and you will be happy. Niwizere Imana uzaba wishimye. Ndimanye ndumva nishimye kuko numvise ko ari abantu banzirikana nyine bakanekerezaho bakabasha kumeza ubwo butumwa. Nanjye ndishimye umutima wawe. Namugaye nari mfite imyaka 10 narwaye malariya. Nyuma njya muri koma mvuye mu mvamo n'abantu. Imana kumugara nyine narihebye njya mu bwigunge kuko nyine urumva nari nzo ubumuga ntari niteze. Muri sosiyete nyine ntibanyakire neza bigatuma nyine dushaka kwigunga. Ibintu bingaruye ibyishimo muri njyewe ni ukuba ndi kumwe n'abandi nyine tukaganira nkishima. Tugaseka at for the world bamfashije kwiga umwuga wa massage mbasha kuwiga ndawumenya neza ubu ngubu nyine nubwo nari natangiye gukora ko mfite icyizere yuko nyine nzakora nkatera imbere. Nanjye ndabasabira imigisha ku Mana igikomeza ibafashe mu byo bakora byose batera imbere kandi nishimiye kumenyana nawe.